ubuyobozi bw'umurenge wa kimisagara bwatangaje ko bugiye gukurikirana ubuzima bw'umwana utuye muri uyu murenge werutse guhamwa icyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge ngo hitabwe ku burere n'imyitwarire bye hashize iminsi mike urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge ruhamije umwana w'imyaka cumi n'itanu icyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge ndetse n'umukatira igifungo cy'imyaka ibiri isubitse n'ihazabu ya miliyoni y'amafaranga y'u rwanda nubwo mwiburanisha ryabereye mu muhezo uyu mwana n'umwunganira mu mategeko we baburanye bemera icyaha ariko kwerekana ko yabishowemo n'ababyeyi be kimwe mu byatumye urubanza rw'uyu mwana rumenyekana cyane ni uko abantu bavugaga ko afite imyaka cumi n'itatu y'amavuko kandi amategeko y'u rwanda atemera ko ufite iyo myaka akurikiranwa n'inkiko urukiko rwashyize umucyo kuri icyo kibazo rugaragaza ko kuri ubu uyu mwana afite imyaka cumi n'itanu akaba yarafashwe afite imyaka cumi n'ine n'amezi icumi urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge rwamabije icyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge ariko rumukatira imyaka ibiri isubitse kimwe mu byashingiwe we ahabwa igihano gisubitse nk'uko umucamanza yabigaragaje ni uko uyu mwana yabishowemo n'ababyeyi be kuko yavuze ko yatangiye kubicuruza afite imyaka cumi n'ibiri ubwo yigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza umucamanza yategetse ko uyu mwana ahabwa ibihano bisubitse kugira ngo hitabwe ku mibereho ye ndetse anafashwe kugira imyitwarire myiza ngo atadasubira muri bya bikorwa bibi yagaragaje ko kuba ababyeyi be baracuruzaga ibiyobyabwenge biri mu byatumye nawe abyinjiramo bityo ko akeneye kwitabwaho ku birebana n'uburere bwiza uyu mwana wari umaze amezi hafi atatafunze yahise ari kurwa impungenge zahise isi kuri ubu benshi bibaza n'aho ari bwerekeza ubwo iyo umwana yafatwaga n'inzego z'umutekano niyo wari usigaye mu rugo wenyine kuko nyine umubyihe arafunzwe yakatiwe imyaka cumi n'itanu kubera gucuruza ibiyobyabwenge mu gihe se yatorotse ubwo bazaga kumufata umuyobozi w'umurenge wa kimisagara karisa jean Sauveur yatangaje ko bagiye gukurikirana imibereho y'uyu mwana kugira ngo atazasubira mu bikorwa nk'ibyo bamwe mu baturage bo mu murenge wa rugarika mu karere ka kamonyi bagaragaje ko bamaze imyaka itanu bubakiwe imiyoboro igezweho y'amazi nyamara ngo hajy hashira amezi ntamazi ahagera ni ikibazo ciganje cyane mu tugari twa bihembe na sheri muri uwo murenge ahubatswe imiyoboro y'amazi n'utuz utwawe mu mwaka wa bibiri na cumi na icyakora bamwe mu baturage ba rugarika bafite impungenge ko bashobora kwibagirana bakabarwa nk'abagejejweho amazi meza kandi atarabageraho mu gihe amazi adahari aba baturage avuga ko bavoma amazi y'ibishanga ashobora kubatera indwara kubera ko nta suka abafite yavomwe mu gishanga bayigura amafaranga magana abiri y'u rwanda mu gihe kutuzobubakiwe iyo hari amazi ijerekani igura makumyabiri aba baturage bagaragaje ko bakeneye ubuvugizi imiyoboro bubakiwe igatunganywa bakabona amazi kuko kutayabona bibadindiza ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi isuku n'isukura wasake bwatangaje ko impamvu utwo duce tutageramo amazi uko bikwiye n'ubwo hubatswe imiyoboro biterwa n'imiterere yatwo wasake kandi yatangaje ko mu bindi bituma utwo duce tutageramo amazi ari ubutumburuke bwaho bwenda kuresha n'aho isoko iha amazi ikamonyiri bigatuma amazi atazamuka ngo ahagere guverinoma y'u rwanda yashyize imbaraga mu guteza imbere urwego rw'uburezi hagamijwe kubaka igihugu gifite ubukungu bushingiye ku bumenyi ibyakozwe birimo uburezi kuri bose aho umwana bashobora kwigira ubuntu kuva mu mashuri y'incuke kugeza arangije ayisumbuye binyuze muri gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka n'ibiri ku rundi ruhande ibyo ntabwo byagerwaho mu gihe kigaragara imibare y'abana benshi bata ishuri kubw' zitandukanye raporo iriho ukareminisiteri y'uburezi igaragaza ko mu mwaka w'amashuri wa bibiri na cumi na gatandatu bibiri na cumi na karindwi nibura abana batanu n'ibice bitandatu bataye ishuri mu gihe wakurikiyeho bari batandatu n'ibice birindwi naho mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani bibiri na cumi n'icyenda bagera kuri barindwi n'ibice umunani ku ijana mu gihe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri abana icyenda n'ibice bitanu batigeze basubira ku ishuri iki ni ikibazo kitari mu mashuri abanza gusa ahubwo no mu gisumbuye kirahagera kigashya kitanditse kuko nko mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu bibiri na cumi na karindwi abana bataye ishuri bari ku mpuzandengo ngo yabane n'ibice bine ku ijana ariko byageze mu bihumbi bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri imibare yari amaze kwiyongera kuko bari bageze ku icumi n'ibice bitatu ku ijana kugira ngo byumvikane neza ngo kuwa makumya n'umwe mutarama igihe dukeshiye inkuru yatangaje inkuru y'uko mu karere ka gicumbi abarenga igihumbi na magana namagana bataye ishuri bari gushakishwa ngo barisubizwemo aba barimo batatu bo mu mashuri abanza ndetse na makumyabiri na babiri bo mu gisumbuye hari nk'indi mibare igaragaza ko mu ntara y'uburengerazuba habarurwaga abana na kimwe n'ijana na mirongo numu n'umunani bari batarasubira mu ishuri iyi niyo yo ku wa gatanu gashyantare umwaka w'ibihubi bibiri na makumyabiri na kabiri amashuri yafungurwaga nyuma y'ingamba zo guhashya covid n'icyenda inkuru z'abana bataye ishuri cyangwa iz'ubukangurambaga bwo gusubiza abana mu mashuri zihoraho kuko nko mu karere ka rutsiro baherutse gutangaza ko uyu mwaka bari bafite abana barenga ibihumbi bitandatu bataye ishuri ariko ngo abasigaye batarasubiramo bagera ku cyatanu nubwo impamvu zituma abana bava mu mashuri zitandukana bitewe na, na buri muntu akenshi usanga impamvu nyinshi zishingiye ku makimbirane yo mu miryango n'imyumvire ikiri hasi kubamaze kugira amikoro usanga babwira abana babo ko bafite amafaranga kandi batarageze mu ishuri imisarani isoko rya karwasa mu murenge wa gacaca akarere ka musanze ikomeje gutera impungenge aho bamwe mu bayifashisha batangaje ko ugiye muri uwo musarani nta kizara afite cyo kuwuvamo amahoro ubu ni ubwiherero bugizwe n'ibyumba bitatu ibiti biwutinze bikaba byaramaze kubora aho byagiye bigwa mu cyobo ku buryo umuturage ujyamo abikora mu buryo bwo kubura uko agira ubwo bwiherero bukoreshejwe nyuma y'uko ubwo bari barubakiwe bwamaze kuzura bahitamo kubufunga mu gihe bagitegereje ko buvidurwa ari nayo mpamvu umuturage uba aho yiherera ahita ajya muri ubwo bwiherero mu gihe abo baturage bagaragaza izo mbogamizi inyuma y'iryo soko hari umugabo witwa muhawe n'imana alex wafite umurima w'ibigori ubwo yari mu murima asarura ibyo bigori wabona ko afite isesemi nyinshi bitewe n'umwanda yasanze mu murima we uyu yatangaje ko umurimo we bawujuje umwanda aho mu isi n'umugenzi mu bari mu isoko ariho aza kwiherera kubera kubura ubwiherero serugendamo umuyobozi w'isoko rya karwasa avuga ko nayo icyo kibazo cy'ubwiherero akibona kandi kimuhangayikishije akavuga ko bafite gahunda yo kuvidura imisarani yuzuye ikongera igakoreshwa mu gihe bagitegereje ko isoko risakarwa hakubakwa imisarani igezweho nk'uko biri muri gahunda y'akarere ambasade y'u rwanda muri turukiya kuri uyu wa kabiri tariki ya karindwi gashyantare yatangaje ko abanyarwanda bose baba mu bice byibatsiwe n'umutingito muri iki gihugu bameze neza uyu mutingito umaze guhitana abantu basaga ibihumbi bitanu wanasenya inyubako nyinshi mu burasirazuba bw'amajyepfo ya turukiya n'amajyaruguru ya siriya umwe mu bayobozi muri ambasade y'u rwanda muri turukiya yatangaje ko abanyarwanda bose bameze neza yavuze ko hari abanyarwanda barindwi mu ntara zibasiwe n'umutingito ariko bameze neza bose ambasade yavuze ko aba banyarwanda bakodesheje imodoka barimo kuvejo kuva ejo kuva wa mbere aho bategereje ko guverinoma itangaza ko abantu bemerewe gusubira mu ngo zabo abanyarwanda akorera mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kwita ku mpunzi bari gutanga ubufasha bukenewe ambasade y'u rwanda muri turukiya ikaba yatangaje ko yanasubitse ibirori byo kwizihiza umunsi w'intwari byari kubera ankara ni mu gihe perezida wa turukiya recepe tayip erdogan yamaze gushyiraho icyunamo cy'iminsi irindwi ndetse n'ibihe bidasanzwe mu gihe cy'amezi atatu mu gace kibasuwe n'umutingito ambasade y'u rwanda muri turukiya yavuze ko gusubika ibirori bigamije kwifatanya n'aba bavandimwe 'abanyaturukiya mu gihe cy'icyunamo cyo guha gaciro ababuriye ubuzima muri aka kaga guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo yigaramye imyanzuro y'inama iherutse kubera i burundi yahuje abakuru b'ibihugu by'umuryango w'afurika y’iburasirazuba yerura ko idateze kuganira na emu venturu iyi ni intera kongo yazamuye mu gutesha agaciro imyanzuro y'inama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu by'umuryango w'afurika y'uburasirazuba yabaye mu cyumweru gishize yanzuye ko ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwayo bizakemurwa n'igisubizo cya politiki aho kuba intambara umuvugizo wa guverinoma ya kongo patrick muyaya kuri uyu wa mbere yabwiye abanyamakuru ko ibyo abakuru b'ibihugu bemeje leta itazabyubahiriza umwe mu myanzuro yafatiwemo ntusabe impande zirebwa n'iki kibazo guhosha umwuka mubi ahubwo zikifashisha inzira zashyizweho ku rwego rw'akarere na mpuzamahanga mu gukemura ibibazo imyanzuro y'ii nama igaragaza ko abakuru b'ibihugu bemeranije ko uburyo bumwe bwo gukemura ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa kongo ari inzira ya politiki n'ibiganiro hagati y'impande zirebwa n'iki kibazo muyaya yavuze ko batazigera bagirana ibiganiro na mventroa avuga ko badateganya kuganira na bo icyo kigomba gusobanuka neza yavuze ko ibisabwa kugira ngo ibiganiro na mventrui bibeho cyangwa kuba basobukura umubano n'u rwanda byasobanuwe neza n'itangazo rya lwanda muyaya mu mvugo ye yumvikanye ashimangira ko kuri congo inama y'ubujumbura nta kinini ivuze kuko imyanzuro igihugu cye gihagazeho ari ishingiye ku byavugiwe u rwanda murangora muyaya abajijwe niba hari icyizere igihugu cye gifitiye ingabo z'umuryango w'afurika w'iburasirazuba niyasubije mu buryo bweruye ahubwo avuga ko zifite inshingano zo kugaba ibitero ariko zitabikora yakomeje yumvikana ashyigikira abaturage bigaragambije avuga ko uburakari bw'abaturage bigomba bufite ishingiro ibyo mpuya yavuga bihabanye ijana ku ijana n'ibyavuye mu nama kuko umwe mu bari bayirimo yatangaje ko icyashyizwe imbere ari ibiganiro kurusha ibindi byose imyigaragara igikomeje kuba yose mu burasirazuba bwa kongo by'umwihariko mu mujyi wa goma aho abaturage bigabije imihanda bamagana ingabo za afurika y’iburasirazuba ni ingabo zimaze muri kongo ameza agera kuri atatu ariko isa n'ishaka kuzishora mu ntambara bitandukanye n'inshingano zahawe ku rundi ruhande umutwe w'imventuro wakomeje kotsi igituti ingabo za leta uzikubita inshuro buri uko bahanganye hamwe n'imitwe bakorana irimo na fdr ndetse ubwo bamaze kuba bwose ku mujyi wa Goma ushobora kugwa abategetsi ba congo bakomeje gusaba uyu mutwe kubara sirene venturo ukaryumaho ahubwo ugasaba ko uyu mutwe usubira inyuma ibintu wanemeye gukora mu bice bimwe ibyo bituma abaturage batanyurwa bakarushaho kureba ikijisho ingabo za afurika y'uburasirazuba icyazamuye ibitekerezo by'abasesenguzi benshi no uburyo perezida wa congo felix antoine chisekedi yagaragaye arimo kubwira umugaba mukuru w'izi ngabo jeff nyaga asa n'umuha amabwiriza ku buryo bagomba gufata mventrou